Kuri iki cyumweru tariki 30 z'ukwa 2017 nibwo umupfumu muganga Rutangarwamaboko Modeste Nzayisenga yakoze ubukwe bwe n'umwari umuziranenge sana Cynthia mu birori bidasanzwe byari byiganjemo imihango ya Kinyarwanda y'umwimerere. Uretse imyambaro ikozwe mu mpu abageni bombi bari bambaye ndetse n'imikenyero kubabahagarariye mu dushya twinshi twaranze ubukwe harimo nko kuba umugeni yari afite amasunzu nk'uko byakorwaga kera ndetse bamuzana ahetswe mu ngobyi. Mu gihe kandi abo muri iyi minsi bakoresha umutsima wa kizungu uzwi nka gato mu kwakira abashyitsi, muri ubu bukwe bwo hakoreshejwe umutsima w'amasaka uzwi nka rukacarara. Si uyu mutsima gusa kandi kuko abari aho bakirijwe amafunguro ya Kinyarwanda ndetse anategurwa mu bikoresho bya Kinyarwanda nk'ibibindi, inkoko n'ibindi. Ibi birori byabereye mu bibungo bya Mukinga mu kibuga cy'umupira Nyamurasa ho mu karere ka Kamonyi. Ku gasozi Rutangarwamaboko avukaho ari naho habereye ibirori nyirizina byo gucyuza ubukwe. Ni nyuma y'uko kandi ku itariki 16 z'uku kwezi kwa 7 aribwo hari habaye imihango yo gusaba no gukwa, nayo yatunguye benshi kuko Rutangarwamaboko ubwo atigeze akandagira haberaga ibyo birori ndetse n'umugeni we umwari muziranenge nta wigeze amubona n'ubwo ibirori byaberaga iwabo, ngo kubera ko ubukwe bwo gusaba no gukwa bwabaga ari ubw'imiryango gusa ariko nabwo si yose kuko ababyeyi ba Rutangarwamaboko batari bahari. Grace na Mahoro, Royal TV.